None se koko ko najyaga mbona abantu bavuga ngo wakoresheje surgery y'ikibuno, ibyo koko sibura kimeze nk'aho kiri original? Ntabwo nyine nakoze cyinshi cyane, ntabwo nashyizeho byinshi cyane. Babikorera ese? Ahantu hagiye hatandukanye. Nyine iyo barimo babaga ikibuno? Ntabwo baragipompa, nyine baragihaga. Bafata ni kurinda yawe ingana gutya, ibyo binure byose bakabivomamo, bakaza bakaguterera hano mu matako no mu kibuno na hano bakahavoma aha hose hose. Babiteramo urushinge? Ubundi ni boro bakoresha isuckinga fat, n'ubundi bimeze nk'urushinge, ariko urushinge rurerure nyine rurarumye, kuko n'ubundi no ni akaboro gatoya, nta nubwo kaba kangana gutya. Agakovu uba ufite ni akantu gato cyane, ntabwo Ku kibuno? kagaragara. Ahantu bitewe n'ahantu tuvuge bashobora no gukura mu maboko. Iyo bakuye mu maboko wenda ufite nk'inkovu nk'aha ngaha. Iyo bakuye mu matako uba ufite nyine nk'inkovu ahantu nyine bashyize urwo rushinge, kuko bakura ibinure ahantu hagiye hatandukanye bitewe n'aho bifite. Hari abifite ku maboko, hari abifite mu matako. So, wowe ibyo mu kabuno wabigenje bate? Iyo bakuye mu nda. Reba gutunganyiriza. Mu nda ni hano hejuru y'umukondo, niho hari akantu gato cyane, na hano ku mugongo hano. Ariko hano ho wanakabona akantu k'agakovu gatoya gahari. Karahari, k'umukara. K'umukara, ni ako ngako. So, ntabwo bakubaga ngo baragu, cyakora wenda hari izindi surgery byo kubaga no kubaga baragukata. Ah, n'amabere barayatumbije, ariko ubu iyo ukuyemo akaboro riguma rihagaze cyangwa Cyane rwose. Cyangwa riranahirima? Niyo nanakonsa ibyiwe nk'igihumbi. Rirahirima? Oya, rigomeza rihagaze. Ase ubwo utambeshye koko, ubwo nyine? Nakonsa igihe nkawe nk'igihumbi. None se ubwo bushake buki bugira nyabushake? Bwo gukora iki? Ubwo wenda kuba wenda wagira nk'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Kubera amabere se? Uretse gato, none ibere ryawe rigahagarara nk'iriya nk'ayandi nk'uko itahagarara? Imoko se niyo uri kuvuga? Ino se ibere rirahagarara kubera ko washyutswe, cyangwa ni imoko uri kuvuga? Nagira ngo ibere naryo nyine ribigiramo ibintu z'uruhare. Nese ko uri kuvuga ko urongora buri munsi buri munsi, aho urongora ubona amabere yabo ahagarara ate? Ngiye ngira ngo wenda ngo izo moko ziragenda Wowe zigahagarara. ko bigiye kugendera kera gutya? We, ntabwo njye mbizi ibyo bintu. Ese ko uri kubaza ibintu utazi? Ndagira ngo nsobanurire wowe ubikora. Ibyo uzaba urebere, nubikora uzajya ureba ko uri kubibaza nk'uko bigenda, cyangwa n'ubu uzaba uri kubikorera uzamubaze se rirahagaze. Ese.